Nabonye wababaye, ngo bakuvuze, warakaye, ngo bakuvuze. Umuntu ntukarakare nuko bakuvuze cyangwa se ngo bigutere umwanya, ngo urakare ngo bakuvuze, ngo umuntu ntukamwangire yuko afite umwanda cyangwa se atukana cyangwa se afite ibindi bintu akora we bikubabaza. Ni ukuvuga ko umuntu atanga icyo afite, ubwo niko ameze. Umuntu atanga icyo afite, umuntu atanga icyo afite. Ntugashake ko umuntu akubaha, mbese ngo umushake ikinyabupfura akubaha, mbese ngo agire isuku, ngo reka gutukana. Ubwo ngubwo n'ubundi umuntu atanga icyo afite, ntumurenganye. Umuntu atanga icyo afite, kandi ntibikaguhindure ngo umuntu niba atukana nawe ushake guhinduka umere nka we. Murekere ibyo afite kuko nibyo afite, nta kindi kintu wakora kugira ngo abireke. Nta kindi kintu wakora ngo ibyo ngibyo ubona bikubangamiye abe yabireka ngo ahinduke. Ubwo arimo arakwereka ibyo afite, n'ibyo afite niko ameze. Gusa wowe ikintu wakwirinda guhinduka nkawe. Niba uri umuntu ugira ikinyabupfura cyangwa se udatukana, wishaka guhinduka ngo umere nk'abariya, oya, wowe uriwe we guhinduka, ukomeze ube uwo uriwe. Icyo nshaka kuvuga, hari ukuntu umuntu ashaka ngo bamwubahe, ngo iki, ugashaka ngo umuntu ukamwangira ko afite umwanda, ukamwangira ko atagira ikinyabupfura. Ibyo ngibyo arimo aguhereza nibyo afite, ntabwo yaguha ibyo adafite. Ni nk'uko batiri idashobora, batiri iyo yabaye déchargée nyine, ubwo ngubwo ni uko nguko iba imeze. Ntuzafate iby'undi, imyumvire y'undi cyangwa se uko undi ameze, ngo ushake guhindura batiri yawe imere nk'ikundi, imere nk'iy'undi. Ubwo ngubwo waba ucenjinze batiri mu buryo butari bwo, igahita iba déchargée kubera bariya bantu, bakakugira déchargée kubera biriya barimo kuguha, biriya ubabonaho, biriya ugaye, washaka kugira ngo umere nkabo, ushaka kubigana. Baba bakugize déchargée kubera biriya bintu byabo. Wihindura batiri yawe ngo uyigire déchargée kubera undi muntu, kugira ngo ube nk'uriya, ugende nk'uriya, umere nk'uriya. Oya, uriwe wowe, uriwe wowe wa nyawe. Wihindure imyumvire kubera abandi, wihinduka kubera abandi. Ubwo ibyo baguhereza nibyo bafite, wishaka kugira ngo baguhe ibyo badafite. Niba atubaha, ntabwo yubaha, nibyo afite nyine. None se ko ari byo afite, arimo arakwereka ibyo afite, araguha ibyo afite. Ubwo ibyo ubona bikubangamiye, ibyo ngibyo ubona ku wundi muntu ukabona birakubangamiye, niba ari kukurakaza, arimo arakuvuga, nibyo nyine, nibyo afite, niko ameze. Mwakira uko ubifata uko nguko, nta kundi kuntu ushobora guhindura umuntu. Umuntu atanga icyo afite. Ubwo ibyo ubona akora cyangwa se ibyo ubona akorera abandi, ibyo ubona bitagenda neza, nibyo afite, nibyo yifitemo muri we. Ntabwo yaguha icyo adafite, kandi nawe ntabwo wamuhindura uko atari.